Namakuru mugiye kugezweho nanjye uwababyeyi Jeannette mfatanyije na Fidel Izabimbuto twongere tubahe ikaze. Perezida wa Repubulika Paul Kagame aributsa abayobozi mu nzego zose guhora bashyira imbere inyungu zabo bayobora kurusha izabo bwite. Umukuru w'igihugu yabigarutseho ubwo yakiraga indahiro z'abayobozi bakuru muri polisi y'igihugu. Inkuru irambuye turegezweho na Divin Uwayo afatanyije na Bienvenue Mbarushimana. Abagejeje indahiro zabo kuri Perezida wa Repubulika ni umuyobozi mukuru wa polisi y'igihugu DCG Felix Namuhoranye ndetse n'umuyobozi wungirije ushinzwe ibikorwa CP Vincent San. Perezida Paul Kagame yabifurije imirimo myiza agaragaza ko kugira ngo polisi y'igihugu yuzuze inshingano zayo uko bikwiye bisaba ubufatanye n'abaturage. Polisi y'igihugu ishinzwe umutekano hari n'izindi nzego bafatanya ariko mbere na mbere bafatanya n'abaturage ubwabo kandi bakanabafasha. Abaturage bakwiriye kunganira polisi, polisi mu nshingano zayo nayo ikwiriye gufatanya n'abaturage ikabafasha kubakemurira ibibazo bijyana n'umutekano. Umukuru w'igihugu yavuze ko leta izakomeza gukora ibishoboka byose mu mikoro igihugu gifite, polisi y'igihugu ikagenerwa ibiyifasha kuzuza inshingano zayo birimo ibikoresho n'amahugurwa. Yashimangiye ko u Rwanda rukomeye ku ihame ryo gukorera mu mucyo no kubazwa inshingano ku bayobozi, agaragaza ko gushyira imbere inyungu z'umuturage bikwiye kuba indangagaciro ya buri muyobozi. Uyu munsi ndabibwira abayobozi ba polisi y'igihugu kubera ko twaziye mu muhango ariko ubwo ndagira ngo n'abandi bayobozi bayobora izindi nzego ubwo barumva inshingano dufitiye igihugu, inshingano zijyanye n'umutekano n'ubutabera n'amajyambere. Ibyo ni ngombwa, niyo politiki y'u Rwanda, niko bikwiriye kugenda, nta kubinyura iruhande, nta nzira umuntu yakwishakishiriza ngufi, cyane cyane ibyo biba ari uko umuntu yitekerezaho kurusha gutekereza inshingano. Ndibwira rero ko buri teka iyo tuje hano iyo turahiza bafashe inshingano zitandukanye mu nzego z'igihugu zitandukanye, ibyo iteka bikwiriye kwibukwa. Deputy Commissioner General Felix Namuhoranye abaye umuyobozi mukuru wa polisi y'igihugu asimbuye Dan Munyuza wari uri kuri uwo mwanya kuva mu mwaka wa 2018. Ni mu gihe umuyobozi wungirije ushinzwe ibikorwa CP Vincent Sano we yari asanzwe ari komiseri mukuru ushinzwe imari muri polisi y'igihugu. Divin Uwayo, Televiziyo Rwanda. Naho inteko rusange y'umutwe w'abadepite yatoye itegeko rigena imikoreshereze y'umubiri w'umuntu, ingingo, ingirangingo, uturemangingo n'ibikomoka mu mubiri. Ni itegeko ryakiriwe neza na bamwe mu baturage bavuga ko hari byinshi rizakemura birimo kubonera ubuvuzi hafi bitabasabye kujya ikantarange. Kwizera John Patrick yafatanyije na Byron Ndayambaje badutegura inkuru ikurikira. Iri tegeko rigena imikoreshereze y'umubiri w'umuntu, ingingo, ingirangingo, uturemangingo n'ibikomoka mu mubiri w'umuntu ku mpamvu z'ubuvuzi, kwigisha cyangwa ubuhanga. Riteganya ko mbere yo kuvana mu mubiri w'umuntu cyangwa gusimbuza utanga cyangwa uhabwa abanza kwemerera mu nyandiko amaze gusobanurirwa no kumva neza uko gutanga no guhabwa bizakorwa, ingaruka n'inyungu bishobora guturuka kuri uko gutanga cyangwa guhabwa urugingo, ingirangingo, akaremangingo cyangwa ibikomoka mu mubiri.
ni mu gihe utanga cyangwa uhabwa ashobora kwisubiraho igihe icyo ari cyo cyose kuvana mu mubiri w'umuntu cyangwa gusimbuza bitarakorwa. Ikindi ni uko ikiguzi cya serivisi zose zijyanye no kuvana mu mubiri w'umuntu no gusimbuza kutanga n'uhabwa cyishyurwa n'ubwishingizi bw'indwara uhabwa yafashe. Iyo ikiguzi cyose kitishyuwe hashingiwe ku bwishingizi bwafashwe, igice gisigaye cyishyurwa n'uhabwa. Ni itegeko bamwe badepite babanje kujyaho impaka mbere y'uko ryemezwa, aho bamwe bagaragaza impungenge barifiteho. Umuntu umwe agize uburenganzira busesuye kandi butagirwaho impaka ku muryango mugari w'abantu, wenda tuvuga abana be batatu cyangwa bane, umwe mukuru ufite imyaka y'ubukure aravuze ngo jyewe ntanze uburenganzira ku mubyeyi wanjye, abandi batatu baravuze bati oya twebwe ntabwo ariko tubyumva. Kubera ko wundi umwe yatanze ubwo burenganzira, bwa burenganzira bwa babiri cyangwa batatu basigaye mu bana bubonye kwigendera babuze uburenganzira bwabo. Ariko numva ari uruhushya rwakwiye kuba rutangwa na ministri, tukavuga ko mbere yo gushyiraho ububiko bw'imibiri y'abantu, ingingo, ingirangingo, uturemangingo cyangwa ibikomoka mu mubiri w'umuntu, ikigo kibisabira uruhushya mu nyandiko rutangwa na ministri. Perezida wa komisiyo ishinzwe imibereho y'abaturage mu nteko ishinga amategeko, umutwe w'abadepite wa Maria Odete, avuga ko iri tegeko ritowe rizafasha abatari bake bajyaga imahanga gushaka serivisi z'ubuvuzi buteye imbere. Birashoboka yuko umuntu yavuga ati ntanze uru rugingo akinariho rugakoreshwa rukarangira ubuzima bw'abandi baturage, ariko noneho igikomeye kinarimo nuko hari ingingo nyinshi navuga ngo tutakoreshaga kuko umuntu iyo yapfaga yabaga zijyanye zose. Bivuze ngo uyu munsi umuntu amaze gupfa, habaye gupfa cyangwa gupfa ku bwonko, bigakurikiranwa neza, birashoboka ko izo ngingo zakurwa muri uwo mubiri, umubiri ukaba washyingurwa ariko ingingo zikaramira ubuzima bw'abandi Banyarwanda. Ni itegeko abaturage bavuga ko bishimiye. Urabona niba ari umuntu apfa kubera yabuze impyiko, urumva ntago umubare w'abantu bapfaga babuze impyiko wagabanuka. N'ibiro ndabifata mu buryo nk'aho byakabaye ubutabazi, kandi Abanyarwanda dukunda gutabarana. Icyo bakagiye gushaka hanze twakakibonye mu bumuntu bwacu nk'Abanyarwanda. Rya biryorage nkaba naritanga ku ngingo zanjye, kuko napfuye parazitaba ntacyo ziba zikimaze, ariko nzitanze zikagira uwundi zafasha byaba ari byiza cyane, kuko naba hari n'igikorwa nsize inyuma yanjye rwose mbona ntacyo bitwaye. Minisitiri w'ubuzima Dr. Sabe Sanzimana avuga ko kuba abadepite batoye iri tegeko bigiye kuziba icyuho cy'abantu bajyaga mu mahanga gushaka serivisi zo guhabwa ingingo ziba zangiritse. Ibitaro byitiriwe Umwami Faisal ngo byamaze kwitegura gutangira gutanga serivisi zo gusimbura ingingo zirwaye. Hanze hageraga bake barwa, ariko amafaranga yabagendagaho yabaga ari menshi cyane, ntabwo byajyaga munsi y'amadolari nibura ibihumbi icumi, kuri bamwe bikagera no muri za 50 ku muntu umwe bitewe n'urugingo cyangwa ubuvuzi agiye guhabwa. Ibyo ni amafaranga y'amadolari kuko abenshi nyine bivuza no hanze. Ubu rero bigiye gukorerwa aha biroroshya ikiguzi, ariko no mu kwigisha abavura ubwo ubizi abakorana n'undi ubyiga umunyeshuri uzanabikomeza ejo. Iri tegeko rinagaragaza uburyo umuntu ashobora kwitanga aho iragiye igihe apfuye, hakagira ibice by'umubiri byifashishwa mu kuvura abandi cyangwa gufasha mu bushakashatsi. Umubiri w'umuntu wapfuye wabuze bene wo nawo ushobora gukoreshwa. Kwizera John Patrick, i Kigali. Abagize inteko ishinga amategeko baravuga ko bagiye gukora ubugenzuzi bwihariye kugira ngo harebwe impamvu zatumye hari uturere twashyize mu bikorwa ingengo y'imari munsi y'igipimo cya 50%, nyamara hari uturi ku gipimo kiri hejuru ya 60%. Ni mu gihe impuzandengo yishyirwa mu bikorwa ry'ingengo y'imari ku rwego rw'igihugu kugeza muri Mutarama 2023 yari ku gipimo cya 59%. Jean-Claude Mutuezu yafatanyije na Mushimire Joseph. Akarere ka Muhanga niko kasorejweho mu turere twose tw'igihugu mu gutanga ibisobanuro ku ikoreshwa ry'ingengo y'imari mu mezi atandatu yayo ya mbere. Muri rusange ishyirwa mu bikorwa ry'ingengo y'imari muri aka karere iri ku mpuzandengo ya 48%, mu gihe ingengo y'imari y'iterambere yashyizwe mu bikorwa ku gipimo cya 29% gusa. Abagize komisiyo y'ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu mu mutwe w'abadepite bafite impungenge ko imishinga myinshi itazaba yararangiye mu mezi ane asigaye mu mwaka w'ingengo y'imari urangire. Umushinga wa road for RIDP 2
kwa Muhanga City wo ku itariki 16 z'ukwagatatu 2024 umwaka ushize bakurangira ku itariki 16 z'ukwagatatu uyu mwaka wasigaye kwe aracyari ku gipimo cya 31 ku ijana ingengo y'imari yabo iracyari hasi cyane nk'uko babigaragaje kuri tablo rimwe gatatu kugeza ubu ngubu babonana na komisiyo biracyari hasi cyane 29 ku ijana wenda ubona yimbabaje ngo mbese uyu mwaka w'ingengo y'imari barageza ku itariki 30 z'ukwa gatandatu nibuze uretse imishinga yambukiranye umwaka nibuze hari aho bageze ibyo ngibyo ntabyo bambwiye ngo wenda baransubiza mu gihe tubiteganije neza tukabishyira mu nteganyabikorwa byarushaho kugaragaza icyizere ko azakorwa kuko iri 10% nk'uko twabibonye nta cyizere dufite byakabaye ririmo riteganywa mu gihe gisigaye ari uko nibura ibibazo cyangwa amafaranga cyangwa ingengo y'imari twayibonye imishinga imwe n'imwe yadindiye ishingiye ahanini ku byumba by'amashuri byatinze kuzura ikorwa ry'imihanda naryo igenda biguru ntege iyubakwa ry'inzu zagenewe abatishoboye ritarakorwa cyangwa rikorwa nabi amatungo yagenewe abatishoboye ataratangwa ibiraro byo mu kirere bitarubakwa n'ibindi igikomeye kurushaho hari imishinga itaratangirwa amasoko umuyobozi w'akarere ka Muhanga Kayitare Jacqueline avuga ko kuba hari imyanzuro itinda gufatirwa muri za minisiteri igashyirwa mu bikorwa n'uturere biri mu bidindiza ikorwa ry'imishinga imwe n'imwe imbogamizi gusa dufite tutareka no kubagaragariza nk'abadufasha kudukorera ubuvugizi n'izindi nzego muzaganira ni ibikoresho bigomba gutangwa na Minisiteri y'Uburezi kugira ngo ibi byumba by'amashuri byubakwe ubu ngubu uyu munsi dufite isima gusa ibibanza twari twarabishije birongera bimera ibyatsi ubu rero nibwo tukibona isima dutegereje ferabeto nyuma ya ferabeto ni bazaduha matibe yo gusakara nibo bazaduha amabati ku buryo iyi ritime turiho ku byo bashoboye kuduha bidahuye n'iyo urwo rwego duhuriye muri uyu mushinga aho ho mu by'ukuri turababwira nk'abayobozi badukuriye ntago byakunda kuko pati ya bidakozwe ntago byakunda ishyirwa mu bikorwa ry'ingengo y'imari mu gihugu cyose rigeze ku gipimo cya 59%. Akarere ka Ngoma kageze ku gipimo cya 70%, akarwamagana 68%, mu gihe Musanze iri ku gipimo cya 40%, naho Rubavu kuri 45%. Aha niho Perezida wa Komisiyo y'Ingengo y'Imari n'Umutungo by'Igihugu Profeseri Omar Munyaneza asanga uturere tukiri inyuma dukwiye kwikubita agashyi mu mikorere kugira ngo ishyirwe mu bikorwa by'ingengo y'imari rigire igipimo cyo hejuru. Usanga hari uturere twatugaragarije ko hari ibikorwa byararangiye ariko none bakaba batari bakishyura gusa twababajije impamvu batari bishyura kandi bafite amafaranga batugaragariza ko barwiyemezamirimo baba batarishyuza ariko abanyakubahwa badepite bakibaza impamvu umuntu yaba yarakoze ntiyishyuze uturere rero tutwizeza ko tugiye kubakangurira kubishyuza hanyuma bakabishyura ayo mafaranga ku rundi ruhande ariko ngo hari amafaranga aturuka mu zindi nzego nayo atinda kugera mu turere bikadindiza ikigo mu bikorwa ry'ingengo y'imari kuko nko mu karere ka Muhanga aya mafaranga akiri ku gipimo cy'10%. Nanone ariko ingengo y'imari ivuguruye yasize nibura buri karere kongerewe 10% by'ingengo y'imari yari yatowe mu kwezi kwa gatandatu kwa 2022. Jean Claude Mutuyeyezu i Kigali. Mende mukuru tubwire ko urubyiruko rugera kuri 60 batsinze amarushanwa ya Art Rwanda ubuhanzi icyiciro cya kabiri bahawe amasomo abafasha gutangira kubyaza impano zabo umusaruro mu buryo bw'amafaranga hagamijwe kwiteza imbere. Witness Providence Shadia na Pierre Celestin Gatareha barakomeza. N'urubyiruko rwaturutse mu gihugu hose rwasagaga 3,000. Nyuma y'amarushanwa haza gusigara 147 aribo baje kuvamo 60 bafite impano zitandukanye bahabwa ibihembo n'Imbuto Foundation mu gikorwa cya Art Rwanda ubuhanzi ku bufatanye n'abafatanyabikorwa batandukanye. Nyuma yo gutsinda uru rubyiruko rwahawe amahugurwa ajyanye n'ubucuruzi ndetse n'uko rwatangira kubyaza impano zarwo umusaruro mu buryo bw'amafaranga. Ikintu cya mbere agiye kumfasha nuko ngiye gukora ibintu nzi neza nta myanya nashidikanya ko mbifiteho ubumenyi buvanze n'impano. Ikindi kintu nizeye ko agiye kumfasha gukora icyo bita music business.
narakoraga ariko hari ubumenyi bwinshi ntari mfite mbere yuko mbona aya masomo. Amasomo twakuye ahangaha tuzayakoresha kugira ngo dukoreshe ubwo bumenyi dufite dushinge business kandi zizadufasha mu buryo bwo kwiteza imbere. Amasomo urubyiruko rwize ngo atanga icyizere ko aba bahanzi bagiye kwagura imishinga ituruka mu mpano zabo bitari imbere gusa mu gihugu ahubwo bakagera no ku isoko ryo hanze y'u Rwanda. Kwari kubaha ibyo by'ibanze bikenewe, kubaha ubumenyi bukenewe kugira ngo bavemo ba rwiyemezamirimo bashikamye, bakora ubuhanzi babukora nk'umwuga, bakora ubuhanzi ariko kandi bakora nka business. Amahugurwa nk'aya kandi ngo yagiye atanga umusaruro mu cyiciro cya mbere, bikaba bigaragaza ko nta kabuza aba bahanzi nabo bagiye guteza imbere uruganda rw'ubuhanzi nk'uko byagarutsweho na Twahirwe Mabre, umuyobozi ushinzwe iterambere ry'umuco muri Minisiteri y'Umuco n'Urubyiruko. Abarangije ati Rwanda za mbere ubu bari mu bantu bari ku isoko, kandi ku isoko no gupiganwa. Abafite rero talent kandi bagiye bakurikiza ibyo bagiye biga, uyu munsi bageze kure, ari bagiye bakora za comedy, umunsi barakora ibintu ukabona ko ari ibintu bifatika, ari abakoraga biriya bya fashion byo gukora imideri, uyu munsi bafite amaduka yabo, urumva bari ku isoko kandi bo banyuze mu maboko meza ku buryo isoko bararyumva neza ko bafashe amasomo nyayo. Umuyobozi w'Imbuto Foundation Sandrine Mutoni yabwiye uru rubyiruko ko umuryango nyarwanda urutezeho byinshi, bityo rukaba rukwiye kubyaza ibihangano byarwo umusaruro, ariko kandi ubumenyi rufite rukabusangira n'abatarabashije kugira amahirwe yo kugira muri Art Rwanda ubuhanzi. Imana bafite bashobora kuyihinduramo akazi, akazi kashobora kubafasha kubaho neza, ariko bakanadufasha natwe abaturage basanzwe bo mu Rwanda kwagura imitekerezo. Bafite mesaje nyinshi cyane bashobora kugeza urundi rubyiruko rwo mu Rwanda, ko bashoboye, ko bashobora guteza imbere igihugu cyacu, ko bafite ibisubizo byinshi tuba tubategerejeho. Uru rubyiruko rwitabiriye Art Rwanda ubuhanzi rufite imishinga itandukanye y'ubugeni n'ubuhanzi ikubiye mu byiciro bitatu, aribyo Under Studio yo mu cyiciro cyo gufata filime n'amafoto, Himba Empire mu cyiciro cy'indirimbo, naho Growth Art Foundation ni mu cyiciro cy'ubugeni. Uwitonze Providence Shadia, i Kigali. Mu makuru ajyanye n'iteganya gihe tubwire ko ikigo cy'igihugu gishinzwe ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda cyatangaje ko mu gihe cy'itumba rya 2023 hateganyijwe imvura isanzwe igwa muri ibi bihe mu bice byinshi by'igihugu. Mugisha Christian aratugeze nkuru irambuye. Nubwo iki kigo cyatangaje ko hitezwe imvura isanzwe igwa mu gihe cy'itumba, ngo bimwe mu bice by'igihugu byo bishobora kuzagaragaramo imvura nke. Mu butumwa bwatangajwe n'iki kigo kivuga ko bizaterwa hanini n'ubushyuhe bwo mu nyanja ngari ya Pasifika n'iy'Ubuhinde buteganyijwe kuba ari ubushyuhe busanzwe muri iki gihembwe. Iri teganyagihe ry'itumba rya 2023 biteganyijwe ko igice kinini cy'u Rwanda hazabonekamo imvura isanzwe nkiboneka mu bihe by'imvura y'itumba, uretse mu bice by'iburengerazuba aho hari aho izagabanuka gatoya. Igihembwe cy'itumba rya 2023 giteganijwe gutangira mu mpera z'ukwezi kwa kabiri mu burengerazuba bw'igihugu n'amajyaruguru, no mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatatu mu bice bisigaye by'igihugu. Iri teganyagihe ry'igihembwe riba rifasha inzego zose zitandukanye n'abantu muri rusange kunoza gahunda zabo, kugira ngo atazagira gahunda y'umuntu ku giti cye cyangwa y'urwego rw'umurimo ibangamirwa n'imiterere y'ikirere. Bamwe mu basanzwe bakora umwuga w'ubuhinzi bagaragaza ko bakomwe mu nkokora n'ihindagurika ry'ibihe, aho nta musaruro uhagije babonye mu gihembwe gishize kubera ibura ry'imvura. Cyakora bemeza ko imvura iramutse ibonetse nk'uko byatangajwe, umusaruro waboneka ari mwiza, dore ko ubu bari mu bihe by'ihinga. Ntabwo bwagenze neza bitewe n'ikirere, imvura yarabuze, nabamyakiriye neza bitewe n'uko yatwabuze imvura ntago tweza, ariko yatwayibonye tureza. Nk'ubu turimo kwitegura, turimo guhinga ibishyimbo, ariko iyo imvura yabuze ntago byera. Nk'ubu mu gihembwe cyashize ntago ibishyimbo byeze, twararumbije, kandi ubu ngubu abantu nibwo bagitangiye gutera bitewe n'imvura yaguye ejo bundi. Igihembwe gishize nari nahinze amashu, ariko amashu kubera ko atabonye imvura neza yayeze amashu matoya. Namwe murabibona nayagiye asigaramo kwameze. Twahinze ibishyimbo imusozi, ibishyimbo byarapfuye, ntabwo tweze dusarura. Ubwo nanjye ndumva nabyakira neza kubera ko tubonye imvura, ama ntabwo twakongera guhomba. Nyine twiteguye gukomeza guhinga nk'uko n'ubundi radiyo ijya ibivuga ngo niduhinge, wenda turangizanye n'ukwa kabiri, ngo hari igihe imvura yazagwa ari nyinshi ubundi tugasarura tudahombye nk'uko twahombye ubushize. Umuyobozi mukuru wa Meteo Rwanda Emma Bregahid yemeza ko iri teganyagihe rizakomeza kunganirwa n'irindi ry'ukwezi
iminsi 10, iminsi 7, iminsi 5, iminsi 3, irya buri munsi ndetse niteganya gihe riburira bizafasha abaturage gukomeza kumenya uko bitwara mu bihe bitandukanye. Bitewe n'urwego rw'umurimo umuntu abarirwamo cyangwa se n'umuntu ku giti cye, turakangurira abantu kwifashisha amakuru atangwa na Meteo Rwanda kugira ngo birinde ingaruka zishobora guterwa n'imiterere itari myiza y'ikirere, hagamijwe kandi no kuzamura umusaruro. Kandi naho hakenewe ibisobanuro birambuye bakwegera Meteo Rwanda, haba ku mbuga nkoranyambaga za Meteo Rwanda, haba umurongo utishyurwa wa 6680, ndetse n'ababishoboye mu nama zitandukanye kuba basaba ko hari ababafasha gusesengura neza ibijyanye n'iriteganyagihe. Muri iki gihembwe cy'itumba rya 2023 hateganyijwe ko imvura izacika hagati yo kuwa 20 Gicurasi ndetse no kuwa 10 Kamena 2023 imbere mu gihugu. Mugisha Christian, i Kigali. Amakuru ya televiziyo y'u Rwanda kuri uyu mugoroba tuyakomereze ku ya Uwa Maria Jovine ufite ubumuga bwo kutabona, akaba ashima intambwe imaze guterwa mu burezi budaheza, aho n'abafite ubumuga bahawe amahirwe angana n'ay'abandi mu kugaragaza ibyo bashoboye. Inkuru tweteguriwe na Mudahogora Esther. Uwa Maria Jovine wavukiye mu karere ka Ngoma, umurenge wa Kibungo, ufite ubumuga bwo kutabona ariko akaba yigisha icyongereza mu mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye, aradusangiza urugendo rwe muri uyu mwuga amazemo imyaka isaga ibiri. Kwigisha ndabikunda, ikindi uburyo mbikoramo sobanura abana nkoresheje biriya bitabo byanjye bya Braille, nkasoma hanyuma nkasobanurira abana bakabyumva, bagashobora gusubiza nkabaye imyitozo, naho bafeyirinze cyangwa se batsinzwe nkashobora kubafasha. Navuga ngo byaragoranye kuko bumvaga nyine nibyo twarigaga, ariko kubona akazi bikaba imbogamizi zikomeye. Promosiyo ya kabiri ndi kwigisha, abo nigishije bari mu wa kabiri kandi baratsinda neza, ari ababyeyi babo turaganira bambwira ko nta kibazo. Cya mbere na cyo gushima ni uko batwizeye nk'abanyarwanda bose bakaduha akazi, ntihabemo segregation cyangwa se gutandukanya abantu bashingiye ku bumuga bafite, tugahabwa akazi tugagakora kandi bakaba batuba hafi mu bishoboka byose. Umwe mu banyeshuri yigisha agaragaza ko nubwo umwarimu afite ubumuga bwo kutabona atanga ubumenyi buhagije nk'abandi barimo bagenzi be. Atuhereza note zuzuye, aduhereza imyitozo ihagije, ntabwo bakisohokera kuko dufite n'abayobozi mu ishuri nkanjye shefu mufashamo. Abo bakorana mu kazi ka buri munsi baremeza ko agakora neza nta kibazo kandi adaterwa ipfunwe nuko afite ubumuga. Ni umuntu uri sociable cyane mu bo dukorana mu banyeshuri, kandi icyo mbona cya mbere cyo ntacyo atinya ngo nuko afite ubumuga, ngo yibwire ko bene atakibashije. Oya, ibintu byose ubona agerageza kubikora ku bushobozi afite. Umuyobozi wungirije ushinzwe amasomo muri Groupe Scolaire Sainte Famille ashimangira ko uyu mwarimu akora akazi nk'uko bikwiriye, dore ko ngo nta kibazo abantu bagakwiye kubibonamo mu gihe ubikora bifite impamyabushobozi kandi abishoboye. Njye mbona nta kibazo afite rwose, kuko abarimu ubwabo ni abantu babizi biganye nawe, abenshi baramuzi. Uriya mwarimu yize icyongereza, afite impamyabushobozi ya kaminuza kandi arabishoboye nubwo abatabona ariko azikwigisha. Uwa Maria Jovine arakangurira abafite ubumuga kwigirira icyizere kuko nabo bashoboye, ndetse anasaba abatanga akazi ko batagakwiye kwita ku kibazo cy'ubumuga bafite, ahubwo bakabaha umwanya bakabagaragariza icyo bashoboye. Mudahogora Esther, i Kigali. Mu yandi makuru tubabwire ko Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda ku bufatanye n'Umujyi wa Kigali ishishikariza abakora ubucuruzi mu buryo butemewe n'amategeko buzwi nk'ubuzunguzayi kwibumbira mu masoko bagenewe mu rwego rwo kwicungira umutekano no kurinda ibicuruzwa byabo. Nkusi Imakire aratugeze nk'irambuye.
Ikibazo cy'ubucuruzi butemewe buzwi nko kuzunguza ni kimwe mu bibazo bigaragara ko biteza umutekano muke, isuku nke ndetse bikadindiza ubucuruzi muri rusange. Gusa ngo nubwo bimeze gutyo hari abo butunze bafite imbogamizi z'uko batajya gukorera mu masoko kuko bafite ikibazo cyo kubona igishoro gihagije ndetse bamwe bakanavuga ko babuze imyanya muri ayo masoko yabagenewe kuko akenshi usanga ahabwa batagenewe. Kocha akwafite bantu byanjye nkabizana nkacyura igihumbi. Ko bya bitanu ntabwo nabyara mu masoko. Ntabwo ari kutabishaka. Ntabwo uzafata ibihumbi 10 cyangwa 7 cyangwa 8 hari nuzana na 3 ngo bijyane ku meza ku isoko. Ibyo rwose ni nko kuvomera ni nko kuvomesha uruho mu nyanja. Urumva. Ariko hano udukeye ufite ubasha kudutambagiza umwakuramo akamuzana kandi ugakuramo kamukazana kandi ubuzima bukagira gute bugakomeza. Bivuga ngo ubonye igishoro wakwanga kwicara hamwe se umuntu yemereye kwirwa yirukanka bamwirukankana. Gusa ngo nubwo bimeze gutyo abakorera amasoko yahawe abazunguzayi barashimira ubuyobozi bw'abatekerejeho bukabahaye amasoko kuko yabafashije muri byinshi bagashishikariza ababikorera mu muhanda kuganduka bakaza bagafatanya bakiteza imbere kurushaho. Icyo nabwira abantu bakorera mu muhanda nuko nanjye nawubayemo. Umuhanda ni uguhora ni nko guhangana. Ubwo rero nababwira ko baza mu isoko haracyarimo imyanya bakaza tukabakira tukabafasha tukababwira uburyo twatangiye amafaranga ari makeya tugenda twisungana uko turi tugurizanya amafaranga none twageze ku gishoro ntabwo gifatika cyane ariko ntabwo twasubira mu muhanda. Byamaye gutuza numva nshyize umutima hamwe kuko mbere tugikorera mu muhanda twaraga duhanganye n'inzego zishinzwe umutekano zitwirukankana rimwe na rimwe bakatwambura ndetse tukanakomereka. Ariko tugiye kugera mu isoko dushyira imari zacu ku bibanza tugacuruza ibyasigaye tukabibika ndetse n'ejo tukabicuruza ndetse byaduhaye umutekano kuko n'abashoramari batugirira icyizere bakaba badukopa bakaduha imari tugacuruza tukabishyura twamaze gucuruza. Rubangutsa Ngabo Jean umuyobozi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu mu mujyi wa Kigali avuga ko abakora ubucuruzi bw'ubuzunguzayi bashyiriweho amahirwe menshi kugira ngo bave mu mihanda agasaba buri wese gukoresha ayo mahirwe kugira ngo usibye no kuva mu muhanda ahubwo abone uburyo bwo kwiteza imbere. Umuntu agomba gufashwa ariko akanagira na ya myumvire y'uko arimo arafashwa kwifasha cyangwa se kuzifasha mu gihe kirambye. Niyo mpamvu rero urwo ruhare nabwo bagomba guhabwa amafaranga bakayakoresha bakayagarura mu bushobozi bwabonetse ariko nanone ntabwo ari nk'inguzanyo zindi kuko turanabakurikirana tubahugura mu mikorere ya za business zabo. Uzasanga menshi hafi aya masoko yose yashyizweho hari umukozi ukurikirana imikorere yabo ku munsi ku munsi tukabona raporo ibibazo bahuye nabyo tukabikurikirana hari ibibazo by'ubumenyi bukeya cyangwa se abanyarwanda bazamuka bakeneye kungura ubumenyi mu micungire y'ubucuruzi bwabo tukapangira amahugurwa cyangwa se na ubuvugizi bukeneye tukabakorera. Kugeza ubu amasoko yubakiwe abazunguzayi mu mujyi wa Kigali ni 45 naho umubare w'abazunguzayi mu mujyi wa Kigali ukaba usaga 400. Nkusi Imakire, Televiziyo y'u Rwanda i Kigali. Arakoze mugenzi wacu ni nawe tugejeje ku musozi w'amakuru twe twabateguriye mu izina rya bagenzi banjye reka mbashimire ariko nizera yuko mukomeza kubana na Televiziyo y'u Rwanda ku izindi gahunda zo zirakomeza.